isi intego yacu ari ukwirukana aruba wari umaze iminsi aba mu byacu. Ntabwo dutega ubwoba n'abanaki, kuko Uwiteka hari icyo yavuganye natwe twomatana nawe, ukomatana nawe duhabwa ibyasezeranyije. Sema haleluya, sema haleluya. Cyari igihe cyari gikomeye, ariko mu bwoko bw'Imana ntabwo icyo gihe bari bafite umurengezi, ariko ngo baricara bajya inama, Yesuwa na Kalebu, ngo baravuga ngo twibutse iby'Imana yavuganye natwe. Ivugana natwe turi Kadeshi Baruneya, nimureke duhaguruke. Ngo bahagurutse ari abagabo 12. Imana iturinde abaduca intege mu rugendo. Birashoboka kuba waba uri umuririmbyi, ariko hakaba hari abaduciye intege. Turashimira Imana muri iki gitondo ko ibyiringiro byacu bitadukoze isoni. Haleluya. Turiho kubw'ubuntu bwawe, tugenda kubw'ubuntu bwawe, tubeshejweho n'imbabazi zawe, Mukiza akirishimye. Turiho kubw'ubuntu bwawe, tugenda kubw'ubuntu bwawe, tubeshejweho n'imbabazi zawe, Mukiza akirishimye. Mukiza akirishimye. Mukiza akirishimye. Mukiza akirishimye. Mukiza akirishimye. Twongera dushimira Imana, twikomera amashyi Imana. Dukomeje gushimira Imana, ikomeje kubana natwe, ikomeje kutugirira neza. Imana ikomeza kuturinda tuza mu murimo wayo utaracya. Tuyihaye icyubahiro. Dushimiye kandi abashyitsi bacu, dushimira abashyitsi bacu. Mufashe tubashimire. Yego, mufashe tubashimire. Dushimire korali. Yewe
twibutse iminsi ya kera, twibutse ibyo yadutambukije, twibutse ibyo yadusimbukije, twibutse uburyo yabanye natwe nijoro, twibutse uburyo yaturwaniriye intambara nyinshi, uburyo yagiye igendana natwe. Tuyishimire, tuyikomere amashyi. Abari barwaye yarabakijije, abari mu nzu y'imbohe yabakuyemo, abari batwite yabaye kubyara neza. Twibutse iminsi ya kera, twibutse uburyo yaturwaniriye. Imana ishimwe. Aho inshuti n'imiryango batabaye, Imana yacu yaraserutse, turayibona, twarayibonye, twabonye Imana. Tugeze mu mwanya wo gushima Imana. Reka dushime Imana. Waba afite ishimwe yateguye gushima, twamuha akanya agatambuka akavuga kugira neza kw'Imana. Imana yacu ishimwe. Haba hari ngo tumwakire ashime Imana. Yego, twakire yerashime. Niyo yabikoze, niyo yahabaye, nishimwe. Twatangiye twakira abakozi b'Imana, abakristo bazindutse, twatangiye mbere, ariko hari abaje nyuma basanga twakiranye. Reka nabo tubakire muri iri teraniro. Abaje twamaze kwakirana, reka tubasabe mu juru udusuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Abaje nyuma mwese tutakiriye muri iri teraniro, reka tubasabe mudusuhuze, mutere haleluya cyane, tubikirize gatatu. Turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tugiye gushima Imana rero. Turi bwakire korali Gasave, turayabaha indirimbo ebyiri, ariko nifuje ko twese twagesha buri wese akagaragaza amarangamutima ye, ukabwira Imana uti Imana warahabaye. Cya gihe wabanye nawe, cya gihe wa munsi narakubonye, cya joro narakubonye, cya gihe numva umwuka uheze meze nabi, nabonye Imana. Yibwire mu magambo makeya, Imana yacu numva, tuyishimire, tuyihimbaze. Yarakoze, yahawe icyubahiro. Twakire ya mbere, afate akanya gatoya adufashe gushima Imana. Nawe wibuke ibyo Imana yakoze, wishimire. Ari buze kurangiza dutanga amaturo y'ishimwe ndetse n'icya 10, dushimira Imana yakoze ibyo. Twakira na korali iririmba.
Bona
yose ahora hafi yanjye, uwo mukiza njye sizamuvaho. turirimbira korali Gasave. Imana ibaho umugisha. Izi ndirimbo natwe mu gitondo mu rukerera mu kayaga nk'aka keza ka mu gitondo tuba dukeneye kumva izo ndirimbo zongera zikadukomeza imitima. Mwagiye muziririmba kera mu minsi yatambutse, turazumva zidutera gukizwa, turahinduka, duhindukirira Imana. Hano hari abantu bumvisha iyi ndirimbo k'ineza ya Yesu nta wayirondora, ko Yesu abana natwe ibihe byose ahantu aho ariho hose. Biratera umuntu wese wumva ataje afashe umwanzuro wo gukizwa, arahita akizwa mu izina rya Yesu Kristo, kuko Yesu agira neza. Ineza ya Yesu ni nyinshi, ni igisagirane, agira ubuntu bwinshi, agira imbaraga nyinshi. Ineza ya Yesu, ineza ya Yesu. Yesu yatugiriye neza, yadukuye kure, adukura ku nzagwa, adukura mu zaha, aratubohora, atuzana mu ihema, tuzana mu nzu y'Imana. None turiho, turi bazima, tumeze neza, tuguwe neza mu rugo rwa Yesu. Yesu adufashe neza, Yesu yatugiriye neza. Twongera tumushimire bene da, yarakoze. Twibutsa aho yatuvanye, hepfo hirya twari dupfiriyeyo, Satani yari atunigiyeyo, ariko Yesu agira neza, araduhamagara, aradutoranya, aratwiyegereza, agenda aduhamagara. Kuba muri abana batanu muri mu muryango mutandukanye, ariko Yesu akagukuruza urukundo rwe, akakuzana, akakurobanura, akagutoranya. Dushimiye Yesu wadutoranije, akatuzana muri uru rugo. None turi kuzinduka, tuza mu nzu y'Imana, tuza gushima Imana, tuza kuvuga imirimo Imana yakoze. Yesu we warakoze, warakoze. Amaraso ya Yesu Kristo yagize neza.
iyo ataza kumena amaraso, iyo ataza kuducungura, ntabwo tuba twicaye ahangaha, tuba turi ahantu. Abatari bamumenya baruhiye mu byaha, ariko twebwe Yesu yaratubohoye, ntabwo icyubahiro. Tugiye kumva ijambo ry'Imana, ariko twagiye tubona abandi bakozi b'Imana. Twakire Agnes ajye ejuru adusuhuze. Tujya tubana muri Nibature, ajya dufasha umurimo w'Imana, adusuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Turamwakire mu izina rya Yesu Kristo. Twakire Fisto adusuhuze, asanze twakiranye. Haleluya, haleluya. Reka twumve ijambo ry'Imana rero. Twakire Agnes asengere umukozi w'Imana, atuganirize ijambo ry'Imana, atambukane n'umwigisha, amusengera Imana, dutuze twumve icyo Imana ivugana natwe kandi mu ijambo ry'Imana. Imana yacu ishimwe. Ntabwo ujya uhinduka, neza yawe ntirondoreka, uvuga mu buzima kandi isaba itanga. Twagiye tubona ineza yawe kandi ineza yawe ntirondoreka. Haleluya, turagushimiye muri kino gitondo twazindukiye imbere y'amaso yawe. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uri Imana ishobora ibintu byose, nta kintu na kimwe kijya kikunanira. Ubwoko bwawe bwaside na fosia inikuta ya sinidrai alaisika enobene kontede staini tukusinifogwa isminiadrome idi andona ya bonesika imaini saini drai. Haleluya, tuzando maidrome turakudistasema, turagushimye umukozi wawe, tumuzanye imbere y'amaso yawe. Eida isinidrai reisinifo enomeni yakuwa na isika ya bone santo maidrome. Nami wacu Yesu, reka kubere mikoro wewe ivugire, ntabwo yamenye ibyahaza ubu bwoko yasidi kutayasika gatisando maidrome bwazindukiye imbere yawe. Ariko nane sase menya turaritsumuka wera mw'Imana kugira ngo abe muri we, kandi nyagora kugoma Imana unyemerere cyane ijambo ryawe ryururuka rimota hindura amateka y'ubwoko bwawe bwazindukiye imbere yawe. Cyo duheje n'imigambi ya Satani, cyashiduka mibi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka imbaraga zawe zikorere muri iri teraniro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Reka tumaze turirimbana uyu muririmbyi wa 46 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Ishimwe cyane bafite ibitabo.
ndasoma n'umurongo waho wa 14 avuga ngo kuko yankunze akaramata icyo nzamukiriza nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. ngo kuko yankunze akaramata. Haleluya, haleluya, dushimye Imana muri iki gitondo. Njye by'umwihariko nshimiye Imana ko nanjye ngeze hano. Ejo nkiva aha ngaha nagize ikibazo gikomeye cyo gusarara ku buryo numvaga bitari bukunde, ariko ndashimira Imana ko Imana yabyemeye nkaba naje. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ku batanzi nabonye twateranye n'amakorari, abashyitsi. Amazina ni Nyirarukundo Vestina, ni umubyeyi ufite umutware n'abana 5, umukristo wa Nyarugenge. Yesu naduhana umugisha. Tumaze iminsi turi kwiga, tumaze iminsi turi gusoma amagambo y'Imana. Twasomye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yesuwa 14 ku murongo wawo w'9, atubwira ijambo rikomeye ryo komatana n'Uwiteka. Nari nabazaniye ntego ivuga ko ari ukomatana n'Uwiteka tugahabwa gakondo yacu. Twabonye ingero nyinshi zitandukanye. Uyu munsi nazanye izindi ngero z'abantu muri Bibiliya ivugaho bomatanye n'Uwiteka, barangiza komatana n'Uwiteka bagahabwa ibyasezeranijwe. Ririya jambo ry'Imana rya Yesuwa, muri Yesuwa bari abagabo, havugwamo abantu 3 batandukanye cyangwa se 4. Havugwamo Yesuwa, hakavugwamo Karebu, hakavugwamo na Mose, hakavugwamo na Aruba. Ariko iki gitondo dushimiye Imana ko tumaze iminsi, intego yacu ari ukwirukana Aruba wari umaze iminsi aba mu byacu. Ntabwo dutega ubwoba n'abanaki, kuko Uwiteka hari icyo yavuganye natwe twomatana nawe. Ukomatana nawe duhabwa ibyasezeranyije. Sema haleluya, sema haleluya. Cyari igihe cyari gikomeye, ariko ngo ubwoko bw'Imana ntabwo icyo gihe bari bafite umurengezi, ariko ngo baricara bajya inama. Yesuwa na Karebu ngo baravuga ngo twibutse iby'Imana yavuganye natwe. Ivugana natwe turi Kadeshi Baruneya. Nimureke duhaguruke. ngo bahagurutse ari abagabo 12. Imana iturinde abaduca intege mu rugendo. Birashoboka kuba waba uri umuririmbyi, ariko hakaba hari abaduciye intege. Turashimira Imana muri iki gitondo ko ibyiringiro byacu bitadukoze isoni. Haleluya. Baruka abagabo 10 baraza bavuga inkuru y'incamugongo, ariko ngo habonekamo Yesuwa na Karebu. ngo baraza barababwira ngo igihugu twakigezemo, iki gihugu kandi kirimo amata n'ubuki, kirimo imbuto, iki gihugu kireze, ubutaka bwaho bureze, kandi iki gihugu twagisanzemo ibyiza. Mu yandi magambo, inzabibu zireze. Haleluya. Ngo abandi bari bamaze kubabwira ngo igihugu kirahari, ibyo kurya birahari, ubutaka burahari, buranera, ariko ntabwo byakunda. Twasanze y'abagabo barebare, abo bagabo twipimye dusanga turinze igihe kuri bo. Sema haleluya. Uri hano hari icyo Imana yavuganye nawe. Bwira mugenzi wawe icyo yakuvuzeho, nubwo baguca intege, ariko n'Imana yavuganye nawe. Nuko haboneka Yesuwa na Karebu. Baraza bavuga ati ni ukuri igihugu twakigezemo, ibyo bari abagabo bavuze ni ukubeshya. Twebwe twibutse iby'Imana yavuganye natwe, igihugu kirahari nibyo, ariko twebwe n'Uwiteka twishimiye. Bari abagabo tuzabarya nk'abarya imitsima. Gahunda nuko bari bamatanye n'Uwiteka. Ngo nuko barangije, abagabo barababwira ati ni ukuri ntabwo bizakunda. Bo barabishumangira ngo ati bizemera.
bwira mugenzi wawe ngo bya bindi yavuganye nawe bizemera. Abanaki bahaba badahari bizemera, arubaha batahaba bizemera. Nuko barangira bati ngewe ndakeka ndabyumva ko tuzakibamo. Nuko baragenda bagezeyo barigabanganya bagabana gakondo nk'uko Imana yaravuganye nabo. Mose yarabyanzuye aravuga ati nibyo, hatari ko Yesuwa nubona ntukazime Kalebu. Nuko baragenda bagezeyo, ngo yari umunsi wo gushima Imana ko babonye gakondo. Waboneka umugabo witwa Kalebu, ngo araza amaze kuza agera imbere ya Yesuwa, ngo ajya gutera urutoki hejuru. Bakavuga ati ufite irihe shimwe? Ahubwo ati njye nta shimwe mfite, ahubwo ngewe hari icyo nshaka kwibariza. Ahubwo ati gahunda ni ugushima uretse oya, ngewe hari icyo nshaka kwibariza. Barangije bati ariko nimumureke. Barazavuga ati ariko ntabwo wamenye. Ahubwo ati ntabwo nakumenye. Ahubwo ati cya gihenge nawe twagendanaga dufite 40, none ubu ngize 45, bivuze ngo ngize 85. Sambaraga nagendanye nawe muri 40, ubu muri 45, 85 nazo ngifite. Icyambere, haleluya, twararebye dusanga icyambere ntabwo yigeze amanura ingutiya z'abandi, kabiri ntabwo yigeze amanura amapantaro y'abandi. Haleluya, yomatanye n'Uwiteka. Ngo nuko arangije avuga ngo zambaraga narifite cyaki, na n'ubu nizo mfite muri 45. Arangije avuga ati ese ntabwo wibutse ni njyewe Kalebu cyagiye ivugana natwe turi Kadeshi Baruneya? Aravuga ati bakumesha umugisha gusa. Aravuga ati gakondo nazitanze, nta gakondo sigaranye. Cyakora hasigaye umusozi umwe Abanake bubatseho inkuta. Ntutege ubwoba nuko bavuze ko bitazemera, ntutege ubwoba nuko bavuze ko utazashaka, ntutege ubwoba nuko bavuze ko utazabyara. Haleluya, gakomatana n'Uwiteka. Mana ishimwe. Nuko yavuga ati mesha umugisha. Baramubwira ati ngo genda. Aragenda ngo aruba, ariko Mana we, haleluya, twasanze aruba mu byacu twararangije kumwirukana. Nta ruba nta gaciro gifite mu byawe. Aruba watinze mu sambu yawe, maze iminsi babwira ngo njya bari mu nzu yanjye, ariko namaze kumenya neza, haleluya, uku kwezi kwa karindwi aruba yarangije kuyisohokamo, inzu yanjye ngiye kuyinjiramo, kuko nanjye ndakeka ko nomatanye n'Uwiteka. Sema haleluya, abinyuma haleluya. Imana ishimwe cyane. Ngo ndakubwiye ngo ntabwo uzashaka, ndakubwiye ngo ntabwo uzabyara, ndakubwiye ngo ntabwo uzajya muri kiriya gihugu, ngo abana bawe baziga ngo bahere hararwa ino. Oya, baziga. Aruba twarangije kumukura mu byacu, aruba twamukuye mu butunzi bwacu, ngo kuko twomatanye n'iki? N'Uwiteka. Kabiri, uyu muntu yari yomatanye n'Uwiteka. Kalebu ntabwo yigeze agenda ngo ace hirya no hino, yakomeje kuba imbere y'Imana, akomeza gushinga ivi hasi. Aravuga ngo nubwo utabikora, nubwo nonaha utabikora, ariko ndabizi ko hari icyo wavuganye nanjye. Haleluya, sema haleluya. Arabivuga neza, aravuga ati ndabizi ko nigeze ndarikira umugabo w'abandi, ndabizi ko nigeze ndarikira umugore w'abandi, ndacyari wa wundi. Uko nagendanaga nawe ndacyari wa wundi, none nubwo ngize 45. Haleluya. Ntukangwe n'ubutayitsinzemo, ntukangwe n'iminsi n'ibihwe uri kunyuramo. Imana yavuganye nawe niyo kwizerwa, no kubikora izagira ate? Izabikora. Haleluya. Hari abagabo muri Bibiliya nasomye, sanga hari abagabo bomatanye n'Uwiteka. Aburahamu yomatanye n'Uwiteka, amaze komatana n'Uwiteka, Imana iramubwira ngo haguruka uve muri iki gihugu cya so na nyoko, ngo kuko iki gihugu ntabwo uzakibyariramo, iki gihugu ntabwo uzagishakiramo. Haguruka, nicyagitubwira ngo nituve mu cyaro. Nawe haruka yavuganye nawe. Haleluya. Uramubwira ngo wenda Sara
utitaye haguruka ugenda, hari igihugu cyitwa Kanani. Kano kanya twageze mu gakiza, Imana ishimwe cyane. Burya Imana iba yadukuye mu magana menshi, muri ibyo yavuze ngo yadukuye mu magana menshi y'abanyabyaha. Haleluya. Uyu muririmbyi avuga ngo njye imbere Mana kandi umbere byose. Icyambere nuko razikuru urugendo, icyambere ari uko Uwiteka agomba kukujya imbere. Iyo Uwiteka ari imbere yawe ari impande n'impande, burya ntawe ugaterwa ubwoba n'ingabo za Ashuri. Uwiteka aravuze ngo tuzazijya nk'abarya iki? Imitsima. Haleluya. Nuko ngo Aburahamu Imana yamubwira ngo haguruka ugende, nuko yomatanye n'Uwiteka. Murabizi cya gihe bariya bagabo b'abanyagano bageze ibwami ibyababayeho. Haleluya. Saduraka na bagenzi be babajugunya mu itanura ry'umuriro, ariko ng'Uwiteka haleluya abanamo nabo kuko bari bomatanye nawe. Imana ishimwe. Dawidi yomatanye n'Uwiteka, nicyo gitumye nasomye ijambo rivuga ngo kuko yankunze akaramata. Imana ishimwe cyane. Uwiteka apfa kuba kwemera ngo kuko yankunze akaramata, nanjye nawe nicyo gituma. Haleluya. Yesu we. Ariko rate hari impamvu. Haleluya. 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 Imana ishimwe cyane. Dawidi yomatanye n'Uwiteka ari mu ishyamba, Imana iramutoranya imutambutsa bene se. Mutambutsa bene se bari bakomeye, mutambutsa bene se bari abasirikari bakomeye, bituma Imana imwimika asukwaho amavuta. Imana ishimwe kuko womatanye n'Uwiteka, nicyo gitumye Uwiteka azagushyira hejuru. Imana ishimwe akakurutisha bene se. Haleluya. Haleluya. Gahunda nuko womatana n'Uwiteka. Iyo twasomye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yeremiya, havuga ngo niba ushaka ngo nonaha ndakubohora, nonaha ndakubohora iminyururu. Yuri hahandi ntabwo byakwemera kuko ububoshye, ariko iyo womatanye n'Uwiteka si ngombwa ko nta nubwo bisaba ko baza kwikura, we Uwiteka yikuraho nta bintu byinshi. Imana ishimwe. Gahunda nuko womatana n'Uwiteka. Muri iki gitondo nuko womatana n'Uwiteka. Abagabo bari hano twomatane n'Uwiteka. Nejejwe n'Imana mu mutima iyo mbonye ababyeyi nk'aba, abagabo b'abanyacyubahiro bahagaze hano muri iki gitondo bavuga ya Mana, numva nezerewe. Imana ishimwe. Gahunda nuko womatanye n'Uwiteka. Tomatanye n'Uwiteka ntabwo wahagarara ahangaha. Muri iki gitondo intego nuko womatana n'iki? n'Uwiteka. Dufite abantu bari bomatanye n'Uwiteka bariko barangije baza kwibagirwa. Imana iturinde kwibagirwa. Imana iturinde kwibagirwa. Muri ibyo byavuga ngo Mana uzandinde kwibagirwa wankuye. Aho yadukuye hari habi, iyo hasi yo kwa Makiri irangije iravuga ngo nawe nazi bwami. Haleluya. Nawe nazi bwami. Ahita ashyiraho itege avuga ngo guhera uyu munsi uzajya urira ku meza y'Imana. Guhera uyu munsi uzajya mu gihe utasangira n'umwami uzajya ubimenyeshwa. Gahunda kandi uzajya gukorerwa protokoli nk'uwasangiye n'umwami. Ariko ngo kandi n'imisozi yose ya sogokuruza wawe uzayigarurirwa. Imana ishimwe kuko yaromatanye n'iki? n'Uwiteka. Haleluya. Dawidi barabaza baravuga ngo ariko ntawe wabakiriho, ntawe wabakiriho wo mu muryango wa Sawuli mugire neza kubw'imbabazi zande za Yonatani. Yonatani yomatanye nande na Dawidi, ariko bari bamaje komatana n'Uwiteka. Wakajya muha amakuru wakamubwira ngo data yavuze ngo uriya musozi wa Gisozi ntuwujyeho uyu munsi ngo kuko yoherejeho ingabo. Bakavuga ati uyu munsi niba wari kujya mu buvumo bwa hariya Kacyiru, uyu munsi ntubujyeho kuko uyu munsi data yoherejemo ingabo zo kuguhiga. Imana iri mu kazi. Haleluya. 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 Mureke dusengera ababyeyi bari muri iri teraniro. Ababyeyi bari muri iri teraniro nimureke tubasengere. Imana igiye
igiye kudukuraho imigozi yose yari yaratuboheye ingo. Imana irambwiye ngo ingo muri iyi minsi Satani yaraziteye, ariko Imana irambwiye ngo nimwakire ihumure mu ngo, nimwakire ihumure mu ngo. Imana ibahaye kubaka ingo zanyu zigakomera. Bivuze ngo ni abatoya turimo, Imana iduhereye umugisha mu ngo. Imana iravuze ngo nimwakire umugisha mu ngo. Bivuze iki? Bivuze ngo umwanzi yarateje ingo ibibazo, ariko Imana itanze iki? Imana itanze umugisha. Imana ishimwe cyane. Abantu baje bafite intege nkeya muri bo, Imana irambwiye ngo nimwakire gukira, kuko twomatanye nande n'Uwiteka. Nimuhabwe gakondo zanyu mu izina rya Yesu, abavuye mu byacu mu izina rya Yesu. Mana turagushimiye, haleluya Jesus, tugushimiye kugira neza kwawe. Nta yindi Mana iriho, nta n'indi tuzabona ibasha gukora imirimo nk'ibitangaza nk'iyo twakubonanye. Uri Imana itanze ihumure muri iri teraniro, urengeye ababyeyi, urengeye abagabo, urubyiruko urarurinze, korari zaririmbye, haleluya. Uzihaye ihumure, uzihaye kunesha, kuko babatanye nawe muri iki gitondo, urongeye ubanye nabo, wabanye nabo muri cya gihe. Sema haleluya. Ninakongeye kubana nabo, ubaremeye ishimwe, ubahaye kongera kubaho, ubahaye gushima abanzi babo bahari, ubahaye kuvuza impundu abari babariza bahari. Urakoze kubahaye ishimwe. Ndagushimiye ababyeyi baraha, twarwaye yaravuze ko batazashingira, abanaki bari baragiye mu byabo, ariko turagushimiye ko Aruba akuwe ku buzima bwabo. Turagushimiye muri iri teraniro iparuwasi ya Gasave, kongeye kuyigirira neza. Urakoze kongeye kuhaba, urakoze kubanye nabo. Urambwiye ngo bagiye kubaka ariko ngo uzabana nabo, ubahaye uburyo kuko bateye inkunga. Turagushimiye kuko bomatanye nawe, turagushimiye ko umuntu yagiye yarahagaze mu byabo, turagushimiye ko arwaye yaratindanye mu byabo, ariko uri Imana ibaguriye imbago, uri Imana itanze ihumure kuri bo, uri Imana ivuze ngo ntabwo uzemera ko bakorwa n'isoni. Izina ryawe rihimbazwe. Urakarama mukunzi, dusengeye abana bacu. Bibiliya yaravuze ngo abana ni imigisha. Haleluya. Aba bana ni imigisha, ni umwanya uturuka kuri weho, ni imbuto zawe. Abana turabashinganishije, tubakuje imbaraga mbi zose, twirukanye za karande mu miryango, twirukanye gukora kose k'umwanzi. Hari abadayimoni yavuze ngo ntibasiga, ariko urakoze kubahaye kwiga. Hari abafite bakuru babo batize, ariko uravuze ngo baziga amashuri yabo. Aba bana bazagere kure, aba bana bazaba abakozi babo, abana bazaba abapasiteri, bazaba bavuga butumwa, bazaba abahanuzi bahanurira amahanga, bazaba abaririmbyi, bazaba abakozi bawe. Turagushimiye ko baremeye ishimwe. Aba bana turagushimiye ko baje mu nzu yawe, kuko batindanye nawe. Ndabaraze ngo bazomatane nawe, kuko Yesuwa na Kalebu bomatanye nawe, kuko Dawidi yomatanye nawe, kuko haleluya, kuko Aburahamu yomatanye nawe, kuko haleluya, bari abagabo b'abanyagano bomatanye nawe. Uwiteka, aba bana uzabaremera ishimwe, aba bana uzabahe gucurangira hagati y'ababarwanyije, kandi uzabahe kubyina indirimbo nziza mu izina rya Yesu. Ababyeyi babo bahagarareho, ababyeyi babo bane nabo, n'abacu bataje n'abandi bataje barabahagarariye kugira ngo abana bakire umugisha. Turagushimiye ko baremeye ishimwe, turagushimiye ko bagize abahanuzi bazanira amahanga, turagushimiye kuri Imana, turagushimiye kubahaye kugubwa neza. Twirukanye impfu za hato na hato, twirukanye gukenyuka kuri bo, twirukanye uburwayi butunguranye kuri bo. Reka bomatane nawe nk'uko twomatanye nawe, tugahabwa gakondo ibyasezeranijwe. Turagushimiye ko abana bazagirwa neza. Nuhabwa icyubahiro kuko uri Imana. Tugukomeye amashyi.
amashyi dushimira Imana. Umukozi w'Imana arakoze, Imana imuha umugisha. Gahunda ni ukomatana n'Uwiteka. Nitwomatana n'Uwiteka, Uwiteka Imana azasohoza amasezerano yacu, kandi Imana nikugirira neza ntuzayiveho, tuzayinambeho. Haleluya, haleluya. Tuzayinambaho, Imana yacu ishimwe. Tugiye gukora umurimo w'Imana dutanga ituro rifasha nibature. Tugira abashyitsi, tugira abakozi b'Imana duherekeza. Muze gushyiramo iri turo ridufasha umurimo w'Imana. Imana ishimwe. Turaritanga rero twakira korali Iriba iraturirimbira indirimbo imwe ndihuse kuko iminota kugenda yihuta. Twakire korali natwe dukora umurimo w'Imana dutanga iri turo ryo gufasha nibature, twakira abashyitsi, twakira abakozi b'Imana. Imana ibahe umugisha.
twikomera amashyi. Dukomeje gushimira Imana, ikomeje kubana natwe, ikomeje kutugirira neza. Imana ikomeza kuturinda tuza mu murimo wayo utaracya, tuyihaye icyubahiro. Dushimiye kandi abashyitsi bacu, dushimira abashyitsi bacu. Mufashe tubashimire, yego mufashe tubashimire. Dushimire korali, dushimire korali Gasave, mwakoze kuza kubana natwe muri iri teraniro. Dushimire Imana, tuyikomera amashyi ku bwa hamwe na korali yacu Shalom. Namwe mwakoze, tubasabira umugisha w'Imana, nabo tubasabira umugisha. Dushimire Imana kandi yego tugize iteraniro ryiza kandi iteraniro ry'umugisha. Dushimira Imana idushoboje kandi Imana ibanye natwe, Imana ivuganye natwe mu ijambo, kandi twakiriye mesaje Imana yagiye itanga mu iteraniro. Imana yacu niyo kwizerwa. Iyo itaba Imana ivuga twari kwigumira hahandi, ariko kuko twarahageze Imana iduhamagaye, dusanga ni Imana ivuga kandi izi byacu, iratuzi rero, iratumenya izi myicarire yacu, izi migendere yacu, ijezo hazaza. Imana yacu iravuga, ni Imana ivuga, ni Imana isubiza, ni Imana ireba. Twongere tuyikomera amashyi twishimye. Mwene data, tusengana muri niba ture ryacu. Dushimiye Imana ikomeje kubana natwe, kandi uyu munsi ni umunsi mukuru wacu nk'abapantekote, nk'abakristo bakiriye Yesu umwami n'umukiza. Ni umunsi duhurira ku meza y'umwami, ku babatijwe mwese. Tumaze iminsi mu masengesho dusengera uyu munsi mukuru wacu mwiza. Ubwo rero saa 8 tube twiteguye, twambaye neza, tuje kwizihiza umunsi umwami wacu, dusangira, tunywera ku gikombe, dusangira umugati ari wo mubiri wa Kristo, tunywa n'amaraso ya Yesu Kristo. Buze kuboneka rero no guhera saa 8, kandi turi buze kubana nabonye na korali Shalom, korali Shalom, korali Wera, korali ya Nibature, nabo baraba bahari bahimbaza Imana, ndetse n'umunsi w'ejo ku cyumweru nabo nabonye bazaririmba. Muze kuboneka rero muri uwo mwanya kugira ngo dusangire ifunguro ryera. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Dushimiye mushiki wacu, Imana imuhe umugisha, kandi twese Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka tujye hejuru dusenga Imana, Imana yacu, Imana nziza, Imana yera kandi Imana ikiranuka muri byose. Data wa twese se umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye. Tugushimiye igitondo cyiza waduhaye, tugushimiye Uwiteka Imana indirimbo z'abaririmbyi. Twakiriye indirimbo, twakiriye ubuhanuzi mu ndirimbo ya korali Riba, twakiriye ubuhanuzi mu ndirimbo ya korali Shalom, twakiriye indirimbo za korali Gasave. Uwiteka Imana Data wa twese, wakoze kutuganiriza mu ndirimbo, wakoze kutuganiriza mu ijambo. Turagushimiye Uwiteka Imana ibyakorekeye mu ihema ryawe byose, izina ryawe nirihimbazwe. Tugiye kwerekeza hirya no hino hatandukanye, ariko kandi turi buze kugaruka mu ihema ryawe tuje mu munsi mukuru. Bane natwe, utwimane, uturwanirire Uwiteka Imana. Nitugaruka mu ihema ryawe turagushima kandi turaguhimbaza. Ubuntu bw'Imana no gufashwa n'Imana no kuyoborwa n'Umwuka Wera bikomeze kubana natwe twese mu izina rya Yesu Kristo, amen.